ザボリンシャI'm on you.
Yumunsi rero reka dusome ijambo ry'Imana tugiye kubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya mbere. Turasoma ku murongo wa 24 ndetse n'uwa 25. Haranditse ngo bukeye umugore we Elizabeth yasama inda abihisha amezi 5. Aravuga ati uko ni ko umwami Imana yankoreye mu minsi yandebagamo ikanteturura mu bantu. Imana yacu itugirire neza. Nabwiye ngo uyu munsi dukomeje amagambo avuga ku bihe bishya, kandi twavuze ngo iryo jambo ibihe bishya turiyobowemo na cya gice cyo mu gutegeka kwa kabiri, havuga ngo uzirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe, kandi ubwo uzamara kurya ugahaga ukubaka amazu gakomera uramenye ntuzavuge ngo aya ni amaboko yanjye, ahubwo uzibuke ko byose ari Uwiteka Imana. Hanyuma wenda kuvuga ibihe bishya bisobanura ko ibihe bishya bikura ibihe bya mbere. Urumva ko yari ibihe bishya nuvuga ngo hariho ibihe bishaje cyangwa se ibihe birangiye cyangwa se byabaho cyangwa se birimo binarangira, ariko dutumbiriye twebwe ku bihe bishya. Hanyuma nyine murabyumva ko muri ibyo bihe bishya tuvuga wenda kuri bari Abisiraheli bagendaga bajya mu gihugu cy'isezerano, barabwiye ngo muramenye ntimuzibagirwe bya bibazo byose, ntimuzibagirwe bwa butayu, ntimuzibagirwe ya manu, ntimuzibagirwe bwa buryo mwabonaga amazi mu rutare, ntimuzibagirwe bwa buzima bwo kuzunguruka mu butayu, ntimuzibagirwe bitazabatera kwibagirwa n'Imana. Ariko none umuntu yakwibaza ngo kubera iki babwirwaga ngo ntuzibagirwe cyangwa se bakabwirwa ngo ntibazibagirwe? Impamvu babwirwa ngo ntibazibagirwe nuko ibihe byabo cyangwa se ibihe bari bagiye kwinjiramo cyangwa bari barimo binjiramo byari bihabanye cyane n'ibihe babayemo, byari bitandukanye cyane n'ibihe baciyemo, byari bitandukanye rwose n'ibihe bari barahozemo. Uko wenda ku Bisirayeli ibihe byabo bya mbere byabaye ibihe bitari byiza. Bwa mbere babaye mu buretwa, uburetwa buvamo berekeza inzira y'ubutayu. Mu butayu bahura n'akaga, bazunguruka umusozi Seyiri, babaho ubuzima bwo kuzunguruka imyaka myinshi, bazunguruka. Bahuye n'ibihe byo gusonza kugeza ubwo batunzwe na manu, ibiryo bajyaga gutoragura bivuye mu ijuru. Bahuye n'umuruho mwinshi cyane, tekereza kugenda ubutaruhuka, bagahora mu rugendo rudashira. Bagendaga bahura n'ibibazo by'amazi, ibyo byose ni ibibazo bagendaga bahura nabyo. Bahuye n'intambara zo mu butayu, burya mu butayu habamo intambara zikomeye. Bahuye n'intambara z'ibyorezo, uburwayi bukabibasira, ibyorezo bikabibasira bigatwara benshi. Bahuye muri ibyo bihe byabo bya mbere hari harimo gupfusha cyane bikabije cyane, ku buryo mu myaka 40 hapfuye abantu batagira umubare, hapfuye abantu benshi cyane. Ibihe byabo bya mbere byari birimo kutagiraho kuba hahamye, kuko mu mahema yabo bahoraga bimura. Uyu munsi bimutse, ejo bimutse, igicu cyahagurutse bimutse, ejo bundi cyahagaze babambye amahema, ejo bundi kimutse. Ni ukuvuga ngo bahoraga bimuka, bagahora muri urwo ruzerero rwo mu butayu, batavuga ngo batuye aha n'aha, batavuga ngo dutuye aha ngaha, ahubwo byari ibihe bibi byo guhora bimuka buri munsi. Byari ibihe rero bitari byiza kuri bo, byari ibihe by'akaga, byari ibihe by'amakuba. Numva rero impamvu rero babwirwa ngo ntibazibagirwe nuko ibihe bari barimo binjiramo byari bihabanye cyane n'ibyo ngibyo, kuko ntabwo bari buzongere kuzunguruka ukundi, ntabwo bari buzongere gusonza, ntabwo bari buzongere guhura n'umuruho wo kuzunguruka no kugenda bafite ubwoba ko n'ibirenge bizaba byimbiraho, bafite ubwoba ko imyenda izabasaziraho. Ntabwo byari ibihe byo kuzongera gupfusha, oya, ibihe bari bagiye kwinjiramo byari ibindi, byari bitandukanye. Ntabwo bari buzongere guhura n'intambara zo mu butayu, wenda bari guhura n'izindi ntambara zo mu bundi buryo, ariko noneho intambara zo mu butayu zo
zari zirangiye zari zihagaze ntago zari buzongere kubaho urumva rero ko ibihe bindi bari bagiyemo koko byari ibihe bishya kandi byari ibihe byiza kuko byari bitandukanye n'ibihe bari barahozemo twavuze ibihe bishya tuvuga ibihe bishya byo kuva mu buretwa tuvuga ibihe bishya byo kuva mu butayu tuvuga ibihe bishya byo gukurwaho igisuzuguriro tuvuga ibihe bishya byo kuva mu mabaro wa kera tuvuga ibihe bishya byo kuzamurwa mu ntera tuvuga ibihe bishya byo guteteshwa n'Imana tuvuga ibihe bishya byo gusorezwa amasezerano tuvuga ibihe bishya byiza by'agakiza yewe tugera naho tuvuga ibihe bishya byo kwemererwaho hanyuma uyu munsi ndagira ngo dukomeze ku bihe bishya noneho byo guteturwa mu bandi ibihe bishya byo guteturwa mu bandi ujya wumva bavuga ngo kanaka ngo Imana yaramuteturuye baba bashatse kuvuga iki biba bishatse kwerekana iki kuvuga ngo kanaka Imana yaramuteturiye bashatse kuvuga ngo Imana yamugiriye neza Imana yamuvanye ahantu kure kure kandi kure habi hahandi hari ibyari byaramugezeho hari abantu bajya bavuga ngo nibamvuye kure bavuye nubwo ngo imwe ne hahandi Imana ibaravanye umuntu kure hariho ibyanamugezeho yasaga n'uwasebye yasaga n'uwagayitse yasaga n'uwakozwe n'isoni harimo gukorwa n'isoni harimo kugayika harimo guseba harimo ibintu byinshi kuvuga rero ngo guteturwa mu guteturwa harimo gukurwa mu isoni no kuvuga ngo ziba zisa n'izana kugezeho ntago none hari ugutangira ibyakugeze ibishobora kukugeraho ahubwo ubwo biba byaraje bikana kugera ahubwo none ukabikurwamo kuvuga ngo noneho guteturwa ni nko gukurwa mu isoni guteturwa ni nko gukurwa mu isoni ni isoni kubera ko ziba zaragukoreye hagati mu bantu hagati mu bandi niyo mpamvu iri jambo umutwe wavuze ngo ni uguteturwa mu bandi guteturwa harimo gukurwa mu gisebo niko guteturwa mu gisebo harimo gukurwa ku cyavu harimo kubona ineza y'Imana harimo kuzahurwa wari warazahaye wari warabaye nabi wari warahindanye hanyuma Imana ikakuzahura ikaguteturura mu bandi ikakuzamurika kwigiza ejuru harimo gukurwa mu mugayo wari waragayitse wari warasebye abantu bakugayaga abantu bakwibazagaho bakuvugaga uburyo butari bwiza cyangwa se bakuvuga mu buryo bupfobejwe cyane cyangwa se mu buryo bwo hasi cyane urumva aho ngaho rero niko guteturwa gukurwa mu isoni gukurwa mu gisebo gukurwa mu mugayo ntavuga ngo hari ibyari byarakugezeho Imana yacu itugirire neza twasomye amagambo avugwa ku mudamu ku mugore witwa Elizabeth yari yaramaze igihe kirekire we n'umugabo witwaga Zakariya wari umutambyi wo mu mugabane wa Babiya uyu we Elizabeth we yari uwo mu bakobwa ba Aroni kandi Bibiliya ivuga ngo bose bari abakiranutsi imbere y'Imana ngo ndetse bakagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana byose kandi bakaba ari abantu b'inyangamugayo cyane bari abantu b'inyangamugayo ariko ikibazo bari bafite ntabwo bagiraga umwana ko Elizabeth bivugwa ko yari ingumba ko Bibiliya ivuga ngo Elizabeth yari ingumba hanyuma noneho rero aba bantu ari Zakariya na Elizabeth bavugwa bageze mu zabukuru niho bavugwa ahangaha bavugwa bageze mu zabukuru aho uyu nguyu Elizabeth ngo yari atakijya no mu mihango y'abadamu cyangwa y'abakobwa ntago yari akijya mu bisobanura ngo ntago nubwo yatari yarabyo ariko noneho we nta nibyo yari akiteze kuko byari bimaze kugera hahandi abantu bose babona ko bidashoboka ndetse na ba nyir'ubwite bavuga bati ntibishoboka byararangiye Imana itugirire neza ahangaha rero uyu Elizabeth urabona ko yari afite izina ry'ubugumba yitwaga ingumba
ubundi iyo abantu bagize ibibazo byo kutabyara ibintu byose kenshi bishyirwa ku mugore umugore kenshi niwe witwa ingumba uretse ko ubundi ari n'igihe wenda biba bitari no ku mugore bishobora no kuba no ku mugabo ariko ubundi kenshi abagore usanga ari bo biswe ko ari ingumba abantu batiriwe babaza byinshi wakanaka ntibabyaye buririra mugore we ni ingumba nyamara burya kenshi hari n'igihe ikibazo kiba kiri no kubagabo hanyuma rero ndavuga nti nyine ndashaka kuvuga ko kenshi batita kubagabo bakavuga abadamu abagore ibibazo byose nibo bizaho cyangwa se nibo bikunda kuvuga ibibazo byo kubyara kenshi byatribuwa cyangwa se bishyirwa kubagore ariko kandi nanone ndashaka kuvuga ko nanone kenshi hari igihe nanone ari igihe biba bitari kubagabo bishobora no kuba no kubagore bitari kubagore ahubwo nanone bishobora no kuba biri kubagabo ahubwo umugabo akaba ari ufite ikibazo ahangaha rero birivuga ngo Elizabeth uyu ngo yari ingumba ariko nanone n'ubwo bari ingumba bari barafashe ibihe byo gusenga barasenga buriya basenze bizeye igihe kiragera benda batangira gucika intege mu byo gusenga ariko ikigaragara nuko barasenze kugeza ubwo noneho ngo Elizabeth yageze mu gihe cyo kuba atakijya mu mihango ubwo yinjiye mu bihe byo kutagira noneho imihango rero mu by'ukuri gusenga nako bahise bakureka kubera iki baravugaga bati okay igihe byashobokaga noneho kirarangiye ubwo nyine birarangiye babaho ngaho ariko ikintu cyiza kuri Zakariya na Elizabeth cy'icyitegererezo cyiza tujya tubakuraho muri Bibiliya n'uburyo n'ubwo batari bafite urubyaro n'uburyo n'ubwo nanone batari bakiringiye kuzabyara kubera ko yari atakijya mu mihango ya mudamu Elizabeth ariko n'uburyo bakomeje umurimo w'Imana bagakomeza kuba inyangamugayo bagakomeza kuba bakiranutsi bagakomeza inzira y'Imana abantu benshi iyo babonye ibyo bifuzaga cyangwa ibyo bashaka kugeraho batabigezeho bitashobotse kenshi Imana bahita bayihakana bakayitera umugongo bakabivamo bakavuga bati natwe ntago Imana yatugiriye gutya ntago Imana yatugenjereje gutya ntago Imana yadukoreye ibi n'ibi ariko bo icyitegererezo cyiza tubakuraho n'uburyo bakomeje inzira yo gukiranuka kandi uretse no gukomeza inzira yo gukiranuka bakomeje n'umurimo w'Imana kuko turabona umusaza Zakariya ubwo yari ari mu murimo w'ubutambyi ngo umugabane we igihe cye cyari kigeze n'ubuvindo nyine bwamuvaje ngo yageze gutya ngo agiye kubona ngo na marayika w'umwami Imana araje amuhagaze iruhande ndetse ngo arikanga yagiye gutya ubwo yari ari mu murimo w'ubutambyi agiye kubona abona marayika ahagaze iburyo bw'igicaniro noneho Zakariya arikangagira ubwoba ngo ariko noneho marayika amubwira amagambo meza aramubwira ati rero witinya Zakariya ati kuko ibyo burya wasabaga ya masengesho yanyu ya kera burya yarumvishwe icyo gihe cyose mwasengaga musaba umwana musaba Imana ngo ibahe umwana burya Imana yarayumvishe yayabitse ahantu arijya amasengesho yacu abikwa ahantu nubwo rimwe na rimwe umuntu abatekereza ko Imana itamwuzi cyangwa itamwumva ariko kwa gusenga kukagenda kukabikwa ahantu Zakariya arabwira ati rero Zakariya witinya kuko dore ibyo wasabye burya byarumvishwe dore umugore wawe muzabukuru agiye kuzakubyarira umuhungu kandi uwo muhungu uzamwite Yohana yari azakubera umunezero n'ibyishimo kandi benshi bazanezererwa kuvuka kwe kubera iki kubera ko azaza ari mukuru imbere y'umwami Imana ahangaha yashaka kuvuga ko azaza ari integuza ya Yesu kandi uramenye ntabwo muzamuha vino cyangwa ikintu cyose gisindisha ahubwo azuzuzwa umwuka wera uhereye akiva mu nda ya nyina kandi benshi mu Bisirayeli azahabwa ubutware bwo kubahindurira ku mwami Imana yabo ndetse azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bya Eliya azasanganya imitima y'abase n'iy'abana kandi abatumvira Imana azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi kugira ngo ategure ubwoko bwatunganirijwe umwami Imana urumva yari amagambo meza cyane ariko ngo Zakariya akimara kubyumva
kandi atari ko se mwa atari ko se ibyo bintu bizashoboka bite nabibwirwa niki koko reba ukuntu ngana uko nguko ndi umusaza n'umugore wanjye n'umukecuru izo ushobora kumbwira gute ngo ibyo bintu bizashoboka ibyo bintu bizabaho ngo mu mukecuru ngo agiye kuzabyara umwana aya Zakariya yarebye ukuntu angana atekereza umukecuru we nawe ukuntu angana aravuga ati ibyo bintu ntago bishoboka ntago bishoboka ayibwira marayika ati ibyo bintu ntago bishoboka byatumye marayika yisobanura rega ituma marayika yisobanura kugira ngo abyumvishe Zakariya ibyo ashaka kumwumvira arambwira ati ariko ngiye uranze ngiyewe ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana kandi ndari natumwe kuvugana nawe ngo nkubwire ayo magambo nkabwire ubwo butumwa bwiza nkubwire kuko ayo ni amagambo y'ukuri Zakariya neza ananirwa kubyemera abiranga neza tekerezaho marayika yagezeho kwisobanura ariko njyewe ukubwira uvugana nawe ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana nkuzaniye aya magambo kandi ni amagambo y'ukuri kandi byose uzabibona bisohora Zakariya teoya n'umukecuru wanjye uri hariya nanjye uko ngana uko nguko n'umukecuru uri hariya oya neza nanirwa kubyemera hahandi marayika yamubwiye ngo noneho rero igikurikiyeho nta kindi ugiye kugobwa ururimi nta nubwo uzabasha kuvuga kuzageza umunsi ibyo byose bizabera aho ukabyitegereza kubona amagambo yanjye nkubwiye uyu munsi wa none asohoye icyo gihe nibwo uzongera kubasha kuvuga ariko ubungubu ugiye kugobwa ururimi suko byagenze byari ijambo rivuye ku Mana Imana yashatse guhindura ibihe bya Zakariya kuko turimo turavuga amagambo y'ibihe bishya ko Zakariya na Elizabeth bari barabaye mu gihe cy'umubabaro mwinshi mu gihe cy'agahinda kenshi mu gihe cy'amarira menshi mu gihe cy'ipfunwe mu gihe cyabayeho kitababereye cyiza navuga ko kitababereye cyiza kubera iki kitababereye cyiza kubera ko cyabaye igihe bategerejemo kuzabyara niba habaho ikintu gitera umubabaro munini ni ukubaho utabyara abo mwashakiye rimwe bakabyara ureba bakarera bakonsa bagakuza urareba nuko nawe niko umwaka uvaho haza undi kandi uko umwaka uvaho haza undi niko noneho uba ugenda uva mu bishoboka ujya mu bidashoboka niko nyine uba ugenda usaza kuko cya gihe gishoboka kiba kigenda gishira imvi ziza iminkanyari itangira kuza nawe ugenda urimo ubona ugenda urangira bukeye rero ahangaha rero Zakariya na Elizabeth bari barabaye muri ibyo bihe barinda baminuka babona basaza kugeza ubwo Elizabeth yari atakijya mu mihango byose bibabaho bareba numvaho ngo kiba ari igihe rero cy'umubabaro mwinshi kiba ari igihe cy'amarira menshi kiba kiri igihe cy'agahinda kenshi ariko noneho marayika azanye inkuru nshyashya azanye inkuru z'ibihe bishya bishaka gukura ibihe bya mbere bivanaho byibagiza wa mubabaro wa kera noneho ukabona umunezero ukabona ibihe bishya ukinjiza mu bihe bishya ariko rero nari ikibazo Zakariya we yananiwe kubyemera ariko nubwo yananiwe kubyemera abwiwe ngo aragobwa ururimi kuzageza noneho byose bisohoye bikageza igihe cyo kuba noneho rero ngo amaze kurangiza imirimo yakoraga y'ubutambyi igihe cye kirangiye ngo nibwo noneho yasubiye iwe noneho ngo agiye kubona bukeye abona wa muntu witwa Elizabeth wari agakecuru ngo agiye kubona wananya mukecuru yasamye inda urumva ni ikintu kidasanzwe ni ikintu hari umuntu umwe byigeze kubaho asama inda kubera ko atarakibyiza yatarabyiringiye akazajya ahora ajya kwa muganga ajya kwivuza mu nda hamuriye yagize iseseme yagize gute ariko nta gitekerezo gihari ko ashobora kuba yasamye yewe kubera n'abaganga bari baramuvuye igihe kirekire nawe ntawe ushobora gutekereza ko ashobora kuba ari inda yasamye ahubwo bagakomeza bagapima inzoka bagashaka za mibe bagashaka za kirostomu bagashaka iki bagashaka ndo bagakomeza gushakisha ibindi bibazo byaba mu nda ariko ntihagire utekereza ko ashobora kuba ari ugusama kubera iki kubera ageze mu bihe ibihe byashobokaga batekerezaga ko byo gusaba byasaga naho byarangiye cyangwa babona bitagishobotse kugeza ubwo inda yarinze iba nkuru
bakazabona kuba babitekereza bakaza gutungurwa no kubona naba rero tekereza none wagiye kubona abona rwose umuntu bategereje ko azasama kera ntibyaba bajye kubona abona noneho kabaye babona inda ajye kubona yumva ibintu ibihebye byahindutse none ikintu cyabaye kuri rero kuri Elizabeth ni ikihe Bibiliya yatubwiye ngo amaze gusama inda ngo yamaze amezi atanu abihishe amara amezi atanu abihishe iryo shimwe ryarihishe iryo shimwe ryaribitse iryo shimwe ryaryiherereye njye ntekereza nkavuga nti icyamunyereka ajya mu nzu akazajya yireba agaseka agasohoka akireba akipima mu myenda akireba noneho wenda simbizi wenda kera niba harabagaho ibyirori ngo ajye yireba arebe umutwe wenda uriho imvi arebe mu maso ye hajemo iminkanyari arebe n'uruhu ati ariko si ubu koko ni njyewe niko kenshi umuntu aba ubu koko ni njyewe Elizabeth koko Elizabeth umugore wa Zakariya ubu koko ni njyewe hari igihe umuntu aba atabyumva kuko hari ibintu bijya bibaho mu buzima busanzwe mu bishoboka ubundi bitari gushoboka ariko imana burya itandukanye n'abantu abantu bo hari ibyo bashaka gukora bikabananira ariko imana icyo yashaka gukora cyose yagikora kandi ntago cyayinanira yarema amateka atarigeze abaho yakora ibintu bitigeze byumvwa ahandi yakora ibintu bishyashya yahanga ibya imana burya imana ifite ukuntu kwayo ni imana nyine niho itandukanira n'ibindi bintu byose arabari n'imyinjya nubavuga ngo nguruta bayari uruta dagoni ngurugira gute burya ngemba numva babivuze nabi kuvuga ngo uruta bayari cyangwa uruta dagoni bishaka kuvuga ko hari ukuntu bishobora kugereranywa ubundi imana we ntigereranywa kuko ibyayo birenze ni indengakamere tekereza imana ifasha umukecuru nk'uyu nguyu utakijya mu mihango bajye kubona abona aratwite bajye kubona kuko ni ikintu ubundi kidasanzwe ari ibintu biba bidashoboka mu buzima bw'abantu ariko imana ikagira gutya ikabihindura ibishoboka ngaho reba rero tekereza rero Elizabeth wawe arimo aragenda yireba avuga ati ariko uze kuko ubu ni njyewe koko ni njyewe wasamye inda n'undi waje muri njyewe ese ubundi koko n'umwana urimo rega ibyo nabyo bibaho ariko bo nyine bari bafite akarusho ko bari barabibwiwe na marayika yari yarazanye isezerano arizaniye Zakariya bo byaraboroheye kukuntu kubyakira kandi bari barabonye n'igitangaza cyabo cyo kugobwa ururimi kwa Zakariya urumva nuko rero ngo umukecuru abihishe amezi atanu abihishe akavuga ati ngo akazajya yivugisha atuko ni ku mwami imana yankoreye mu minsi yandebagamo ikaneturura mu bandi nguko ku mwami imana yangenjereje burya yarandebaga burya yaranyitegerezaga none ubu ngubu aneturiye mu bandi izina ry'uwiteka rishimwe urumva nyine yajyaga yivugisha ariko mana we ishimwe ryabaga ryaramureze hari igihe imana iremera abantu ishimwe cyangwa iremera umuntu ishimwe rikagenda rikamurenga nawe rero ati ngo kuko umwami imana yangenjereje di ati burya yajyaga burya yarandebaga yaranyitegereza ati ngo kuko yankoreye nuko maze anteturura mu bandi urumva rero ngiryo iryo jambo rero ryo gutetururwa twasomyeho ngaho mu butumwa bwiza bwaruka hari igihe imana ijya iteturura umuntu ikamuteturura ikamuvana muri kwa gukorwa n'isoni ikamuvana mu gisebe ikamuvana mu ipfunwe ntiyongere kugira ipfunwe imana yacu tugirire neza imana ijya iteturura igateturura umuntu akaba yarasebye umuntu akaba yagendanaga ipfunwe umuntu akaba yagendaga nta jambo ameze nk'ufite igisebo areba hasi yumva amagambo bamuvuga akumva ni amagambo gusa ateye ubwoba ariko noneho imana ishimwe kuko yateturuye Elizabeth kandi yateturuye Elizabeth na n'uyu munsi ntabwo yigeze ihinduka iracyabasha guteturura n'abandi bagize ibibazo nk'ibye cyangwa se bafite ibibazo nk'ibye
Imana yacu tugirire neza kandi dufashe. Buriya nubwo ni ijambo twarisomye wenda kuri Elizabeti avuze ati nguko ko mwa Imana yangenjereje ubwo yandebaga akanyitegereza akabona umubabaro wanjye akabona amarira yanjye akabona agahinda kanjye none dore aranteturuye. Nubwo wenda twabisomye kuri Elizabeti ariko ntabwo ari wenyine wateturuye, hari abandi bantu benshi tujya tubona Imana yagiye iteturura ikabateturura mu bandi muzi ba Mefibosheti bavanywe i Lodebari n'abandi benshi batandukanye tubona muri Bibiliya, kandi no mu buzima busanzwe bwa buri munsi tuzi abantu Imana yagiye iteturura ikavana ahantu hasi handi bavuga ngo ikura ku cyavu, ikaba abantu baba bari ku cyavu ariko Imana ikabagirira neza. Abantu bari barataye icyubahiro barataye izina nta barasebye ariko Imana ikagira gutya ukabona ibirinda guje ibintu ukajya kubona ukabona uwari warahejejwe iyo ngiyo ukabona arahagaze aremye kandi yemye adasebye nk'uko yahoze kera. Rero igihe cyagiye Imana igateturira abantu ari umudamu witwa Hana, Bibiliya nayo ijya imuvuga. Ana yagendanye umubabaro mwinshi kandi awugendana igihe kirekire. Kubera iki? Kubera ko nawe yari yaragize ikibazo nk'iki cya Elizabeti, we yabayeho nawe atabyara ariko umugabo we yerukana yari yifitiye undi mugore witwaga Penina, we yamubyayeho abahungu amubyaraho abakobwa nta kibazo we yari afite cyane, ariko noneho Yohana nawe yari akeneye kuba yabyara nk'abandi babyeyi, ariko Ana abura urubyaro ariko akagira amahirwe y'ukuntu yakundwaga n'umugabo we uriya Elukana, akamukunda cyane ngeyo ngo bajya na za Shilo kujya gutamba ibitambo n'ibindi, ngo umugabo we yajyaga amuha imigabane ibiri, sobanura ngo yamwitagaho cyane yaranamukundaga cyane nubwo atari yarabashije kumubyarira umwana. Abayeho ngaho ariko ikintu cyazongaga Hana si no kutabyara gusa, ahubwo ngo yari afite umukeba we witwaga Penina uyu nguyu ngo yangaga Hana cyane ngo ku buryo yajyaga amubabaza ngo akamutera agahinda mu magambo yamubwiraga amagambo mabi akazajya amusuzuguza cyangwa amusuzugurira we ko atabyaye, akazajya ashaka kumwumvisha ko ariwe mugore niho kuba we atarigeze abyara nta mugore umurimo, akazajya abwira Hana amagambo mabi we. Tekereza ikibazo yari afite ariko none akabwirwa n'amagambo mabi, numva kari agahinda kageretse ku kandi cyangwa se hari umubabaro ugerekwa ku wundi. Abaye aho ngaho agahinda karamwishe ariko uyu Penina nawe ngo yamugeragaho bikaba ibindi. Penina iyo ajya amubwiraga amagambo uwo munsi no kurya byaramunaniraga, uwo munsi no gusinzira ntiyasinziraga, uwo munsi uretse gusuhuza umutima, uretse amarira, uretse intimbo yo mu mutima nta kindi kintu cyamugeragaho, nta kintu na kimwe cyamunezezaga. Nubwo ubona ko uyu mugabo we yamuhaga ibintu byose bya ngombwa ndetse akamuha n'ibirenze, yamuhaga ibirenze ibyo akeneye umugabo wa Hana yamuhaga ibirenze bikenewe mu buzima, ariko uyu Hana nawe akanga akagira ipfunwe rwose. Kubera iki? Kuko nubwo yahabwaga ibirenze bikenewe, nubwo yahabwaga imigabane ibiri baba bamuhaga bamukubiye kabiri, ariko yakomezaga kugira ipfunwe ryo kuba atabyaye atarigeze abyara nta mwana afite, kandi noneho byakubitiraho n'ibyo Penina yamugiriraga. Hari abantu bagira ba Penina babasogotesha amagambo bakabajomba ibikwasi by'amagambo, uzi kugira ngo ugire umubabaro ugire n'umuntu wongeramo amagambo uzi ukuntu yabaza kurushaho. Rero abagira ba Penina babo mwihangane, namwe Imana igihe kizagera ibateturure. Rero uyu Hana ngo yaje gusengana umubabaro bagiye i Shilo, ngo hahandi umugabo w'umutambyi witwa Eli yahungiye atari ko se ubundi wawuzageza, yabonye ngo arimo avuga buhoro avugira imbere y'Imana n'amarira menshi n'agahinda kenshi, kugeza ubwo Eli umutambyi ngo yatekereje ko yasinze aravuga ati ariko se wowe uzageza he isindwe ryawe wazaretse inzoga wa mugore we
ariko ndaramubwira ati ntago ntaga ari inzoga ubona ntabwo nanyoye vino ntago nigeze ngugisindisha ahubwo dore namari nansutse imbere y'Uwiteka namaganya umutima wanjye kubera iki kubera ko urabona igihe cyose nabaye ntago nigeze mbyara ngiye rero ndimo ndibwirira Imana kugira ngo inyihere urubyaro cyokora yera arangije amuhesha umugisha kuyamubwiye ngo maze rero ugende amahoro Imana ya Isirayeli guhe ibyo wayisabye iryo jambo ryari rivuye ku mutambyi ryari ijambo rikomeye cyane nuko rero arangije ngo aragenda nawe asubiye mu rugo ngo mu gihe gitoya ngo agiye kubona abona aratwite rwose nawe abona Imana iramuteturuye noneho Peni nagiye kuzavuga iki urumva rero umunsi Imana yaguteturuye nago ba Peni nabazongera kuvuga bazaceceka umunsi Imana iyo Imana yateturuye umuntu ba Peni nabaraceceka nta ijambo bongera kugira kubera iki kubera ko ibyo bavugaga noneho cya gisebo ahubwo ntibo gisari naho gihindukiranye kubera ko n'amagambo ubwabo baba baravuze abatera ipfunwe Imana itugirire neza rero Hana Imana imuteturura mu bandi gutya ariko cyane cyane by'umwihariko imbere ya Penina n'abahungu be maze Imana igirira neza Hana wa musongo urashira ya marira arashira ka gahinda karashira ya magambo mabi amuvaho n'ibindi byinshi nawe atangira guseka nk'abandi atangira kunezerwa nk'abandi ngo agiye no kubyara ngo abyara umuhungu ngarangije amwita Samweli aravuga ati rwose n'uyu nguyu nari narasabye Imana ahita amwita Samweli Imana itugire neza si uwo nguwo gusa Imana burya yateturuye ahubwo burya na ba Sara tujya tuvuga kenshi burya ba Sara nabo barateturuwe Sara burya nayo yarateturuwe nawe yamaze igihe kirekire cyane Sara kubera ko tubona ko yagejeje no mu myaka 90 ariko nayo Imana yaje kumugirira neza urumva we yabigendanye imyaka myinshi ntago twe turi twiribwe tuvuga ngo ntago yari akijya mu mihango kuko rwose nawe urabyumva mu myaka 90 nawe urabyumva ukuntu yarari ariko kandi rero Imana ni Imana nyuma yuko yageze aho agacika intege ndavuga uyu Sara akiyukururira ikindi kigerageza mu bigeragezo yari afite ikihe kigeragezo yikururiye ngo yageze abwira Aburahamu ataramubwira ati rewe uriya Imana ibintu yavuze ko tuzabyara tukagira umwana reka tugire ubwenge hanyuma turebe ukuntu wabyara umwana kuri Hagari dore n'umuja wanjye ni njyewe umuguhaye rwose umubyare w'umwana nta kibazo rwose ni njyewe ubikwibwiriye nta cyaha kikubarwaho ntago ndi bugufuhire ntago ndi bugire gute hari abantu bajya bagira ibibazo nk'ibi ngibi cyo kutabyara barangiza bagashuka abagabo babo bakohera abagabo babo ngo nibagende bajye kwibyarira akana ahandi hari igihe rero bikurura ibibazo ntabwo bihira benshi kandi niyo bibahiriye mu buryo bw'isi mu buryo bw'umwuka ntabwo biba bibahiriye kubera ko babishe isezerano rero ntimukongere kubashuka ahubwo mujye musaba Imana namwe ibateturure mu bandi kandi birashoboka kuko Imana igikora ibitangaza nuko noneho rero ngo Hagari ngo Aburahamu amaze kubyara na Hagari nicyo kigeragezo mbabwira nacyo yikururiye kongeraho icyo yari afite ngo yamaze gutwita arangije amaze gusuzugurira Sara hariya rwose Sara aribura yasuzuguriye Sara aribura neza kugeza ubwo yageze agahinda kakamwica yarangiza agahita abwira Aburahamu ati mbabarira twirukane uyu mukobwa amvire mu rugo kandi reba yari amaze gusama inda kubera iki urumva noneho wari umusongo uje mu wundi ageze kuba atarabyaye ageze agasuzuguro k'umujawe hariya witwa Hagari none ugiye kumusuzura uko urumva yamaze gutwita arangije aravuga ati aha noneho ni njye mugore atangira kuririmba ati ubu ni njye mugore ugezweho uriya Sara azajya yishuka ngo ni umugore wa Aburahamu we urumva yahita atangira kumva noneho tuhoze kumva nyirabuja nta gaciro afite kandi hari abantu bajya bakora ibyaha nk'ibyo ngibyo bagatera amadaba abaja babo hanyuma abaja babo barangiza bagasuzugura ba nyirabuja bijya bibaho n'uyu munsi wa none bijya bibaho ugasanga noneho wari umuja afite agasuzuguro kenshi afite amagambo ateye ubwoba afite ubwibone burenze ibyo ngibi bijya bibaho ibintu byabaye kuri Hagari bijya bibaho mu bundi buryo ku bantu ariko rero ni abantu ntibagakora amakosa yo gutera amadabaja babo kuko n'ibindi bibazo baba bakurura rero uyu nguyu rero Hagari neza ngo bagezeho baramwirukana ariko Imana yaje kumugarura
aza no kubyara Ismaili nabwo kandi bigeza aho ngaho nabwo bigeze bongeye kuza kumwirukana bese ibyo byabaye birebire cyane ariko none cyo nashaka kuvuga niki ahangaho nuko Sara nawe muri bibazo bye mu kigeragezo cye yaje kwikururira ikindi cyo kwikururira Hagari agasuzuguro ka Hagari amaze gusama inda ya Aburahamu kandi abisabwe na Sara ubwe ngo ariwe ngo Aburahamu aryamane na Hagari wenda mu byareho umwana bazamugira umwana wabo ariko rero si ryo sezerano Imana yari yaratanze nicyo cyatumye rero mu gihe gikwiriye nkuko biriye bivuga ngo mu gihe kigeze ngo Imana igenderera Sara nkuko yavuze ngirangije umukorera ibyo yaramubwiye ngo Sara muzabukuru we asaminda na Imana iramuteturura mu bandi we ntago birivuga ko yabihishe ariko mugiye mutekereza Sara nawe amaze gutwita muzabukuru ari agakecuru gakuze cyane gafite inda rwose kiteguye kuzabyara yaya nawe karabati gakatu rwose nange Imana inteturuye mu bandi nange mbonye agaciro nange ngaruye izina mu bandi nange ngaruye izina mu bandi ubundi Imana niguteturura uzongera ugira agaciro Imana niguteturura uzongera ugira agaciro kubera ko buriye umuntu wateturuwe n'Imana akurwa mu isoni zari zaramwishe zari zaramufashe z'igihe kirekire iyo umuntu yateturuwe n'Imana aba umuntu utangariwe cyane abantu batangarira iyo umuntu yateturuwe n'Imana amagambo bamuvugaga arahinduka kuko yereko ntabwo bari bwongere kuvuga amagambo ya kera n'abapene n'abari buceceke nk'uko twabibonye ahubwo bavuga ayandi magambo noneho yishimwe cyo kwerekana yo mwamenye igitangaza Imana yakoze mwamenye yewe uziko nawe Imana yamugendereye uziko na Imana yamugiriye neza ya amagambo arahinduka ntago bongera kuvuga yandi bavugaga kera iyo umuntu yateturuwe rero mu bandi nawe ubwe ku giti cye yuzura amashimwe ndetse ashobora gutekereza ineza y'Imana noneho kugira ngo arire amarira y'agahinda ahubwo akarira amarira yandi amarira y'ibyishimo kuko amarira arira ahangaha atandukanye nayo mu bya bihe by'umubabaro ya kera ahubwo arira amarira y'ibyishimo akarira amarira y'umunezero iyo umuntu yateturuwe mu bandi ntago yongera kugenda n'ipfunwe ahubwo agenda n'ifiyeri rwose agenda none hari fiyeri agenda n'ifiyeri kubera ko mbere agenda n'agipfunwe ariko none Imana imaze kumuteturura mu bandi agenda n'ifiyeri rwose agenda n'ifiyeri kubera ko yateturuwe mu bandi noneho rero burya iyo Imana yamugendereye nyine ikamuteturura mu bandi nibwo ajya yakwemerwa akagira ijambo noneho akaba yavuga abantu bakamwumva bakamutega amatwi akagira agaciro bakamenya ko afite agaciro noneho nawe akamenya ko afite umumaro atakira uwo kurya gusa hari abantu bajya bavugiraho neza ariko ni amagambo mabi ntimukayakoreshe avuga ngo kanaka nta mumaro afite ngo ibyo ni ibyo kurya gusa ngo no kuzuza tuwarete rero urumva ahangaye Imana iyo yateturuye umuntu ntabwo bakimubona nka umuntu wo kurya gusa cyangwa kuzuza tuwarete gusa ahubwo urabona ko nawe ari umuntu ufite agaciro ufite ijambo babasha gutega amatwi bakumva gatanga igitekerezo noneho kikumvikana bakamubara mu bandi noneho ntibangere kubara bahari ngo bamureke kubera ko Imana iba yaramuteturuye mu bandi ndagira ngo dusenge Imana ariko cyane cyane nawe tugusengere kugira ngo nawe Imana iguteturure niba koko nawe ufite ikibazo nk'icy'abantu twavuze ukeneye guteturwa kandi namwe Imana yateturuye muramenye ntimuzibagirwa Imana kandi namwe mutigeze muba ku cyavu wenda ngo tuvuge ngo mwarateturuwe muzajye mwibuka ko hari ikimana yabarinze gikomeye mu buzima ndagira ngo rero dusenge Imana Imana ibagirire neza kandi Imana ibahe umugisha Mana yo kwizerwa kandi Mana yo kwiringirwa ijambo ryawe uyu munsi ryaje ritubwira ibyo guteturwa ibihe bishya byo guteturwa mu bandi turagushimira ko wagiye wibuka bawe
soma inkuru zawe mu batubanjirije ba Ana ba Sara ba Elizabeti n'abandi benshi wagiye uteturura mu buryo butandukanye ukabagirira neza ba Yosuwa wazamuye abantu batabitekerezaga ba Dawidi bavanye mu butamu ukabagira abami n'abandi bakomeye cyane bagenda nyuma bari gihe kirekire ariko igihe kikagera ukabagirira neza mana rero turagushimye ko wabakoreye ibyo byose kugira ngo wongere ubigaragarizeho kandi werekane ko uri umunyembaraga si bya kera rero gusa mwami n'uyu munsi wa none hari abakeneye kubigaragarizaho arabakeneye ko ubagenderera ukagaragaza imbaraga zawe no kunesha kwawe abo ngabo bagenda nipfunwe abo ngabo bameze nk'abakozwe n'isoni abo ngabo bagenda bameze nk'aho bataye izina abo ngabo bagenda bameze mwami mwiza nk'abari ku cyavu cyangwa se bagaragara nk'aho basebye bakeneye ineza yawe mwami ubagendere ubateturure mu bantu ubateturure mu bandi ubagirire neza imbabazi zawe zibatwikire ubuntu bwawe ubatwikire wabwiye Mariya ngo imbaraga zisumba byose zizagutwikira mana ubatwikirize imbaraga zisumba byose kugira ngo zibatwikiriye ukore ikintu gishya kandi ukore ikintu gikomeye ubaremere ibihe bishya byo kugirirwa neza nawe ubaremere ibihe bishya byo gukurwa mu isoni ubaremere ibihe bishya byo kuva mu gise ubaremere ibihe bishya byo kugirirwa neza nawe ubaremere ibihe bishya byo kuzahurwa nawe ubaremere ibihe bishya byo gukurwa mu mugayo abari bagawe cyane mwami mwiza icyo cyateye ibyo byose nicyo nkwereka kugira ngo ugikureho maze byabuzaga umugisha ibyari byarabatsikamiye ibyari byarabahejeje hasi ibyo byose bikuzeho imbaraga zawe zikomeye ngaho teturura abantu benshi batandukanye mwami kuba duteze amatwi badukurikiye maze ubagirire neza ndetse n'abandi bose dusabira mwami aba hafi ndetse n'abakure kugira ngo ubagirire neza bana natwe mwami kandi ubwo uzabagirira ibyo ngibyo ntibazagire ngo ni imbaraga zabo ahubwo bazamenye ko ari imbaraga zawe nabo ntibazibagirwe ngo ibagirwe ibyo bihe byose bari bameze nk'aho bari mu bihe bibi maze mwami mwiza nawe ubwo uzabaremera ibihe byiza kandi bishya kandi by'umugisha mana nziza uzabakomeze kandi ukomeze ubugingo bwabo bazigame kugira ngo no mu gihe gikwiriye uzabane nawe mu bwami bwawe bwo mu ijuru iteka ryose ibihe bidashira urakoze kutugirira neza kandi kudufasha kandi kuturengera kandi kukora ibirenze ibyo tugusaba mu izina ry'umwami wacu Yesu bigakomera kuko byose biyumvira bivuze birabaye ategeka bigakomera kuko byose biyumvira Imana yacu irakomeye ishoboye byose Uraheka kuko byose biyumvira Ijambo rivuganye nawe irarikurikirana ikarikurikirana kugeza isoje Imana irashoboye ikwarubasha natiya sinaniye
kora ibikomeye bitarondoreka niyo kwizerwa iyo mana irenze uko tuyitekereza irashoboye iyo mana haleluya ikizi kwereza naniranye ikura mwepo igatanga ubuzima iyo mana irashoboye Tu y vas, ni quoi toi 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 y vas, ni qu